bakristo bavandimwe turashima Imana kuri uyu munsi ko yaturaritse mu iteraniro ryera, iteraniro ridasanzwe kuko uyu munsi ni umunsi mukuru wa Pentecote, aho twese abizera Kristo twizihiza igihe iteraniro ryabereye i Yerusalemu, itorero rivuka, abizera bahabwa umwuka wera, bagahabwa impano zituruka mu ijuru. Haleluya! Turabararitse mwese kugira ngo dusangire icyo Imana yaduteguriye. Dufite umunezero mwinshi wo kubana n'abashumba b'itorero Presbyterienne mu Rwanda. Jyewe uyoboye iri teraniro ndi Pasteur Deogratias Niyitegeka, umushumba wa IPR Paruwasi ya Kiyovu. Ndi kumwe na Pastor François, turi kumwe na Pastor Marceline. Dufite umunezero kandi wo kubana na nyakubahwa umuyobozi wa Presbytery ya Kigali. Twishimiye kandi kwakira nyakubahwa Vice President w'itorero Presbyterienne mu Rwanda, nawe araza kubana natwe kandi niwe muvugabutumwa wacu kuri uyu munsi mwiza wa Pentecote. Twakire indamutso y'umwami wacu. Ubuntu n'amahoro biva kuri Yesu Kristo, ku mwuka wera no kuri Data wa twese bibane namwe. Amen. Nyagasani Imana yacu, duteraniye hano kuri uyu munsi mukuru wa Pentecote, duhe umwuka wera nk'uko wabidusezeranije, yuzure buri wese muri twe. Uhumure amaso yacu kugira ngo tubone ubwiza bwawe. Duhe umwuka wera avugurure imibereho yacu, ubuzima bwacu bwose buhinduke bushya. Duhe umwuka wera ayobore iri teraniro kugira ngo icyubahiro kibe icyawe, Mana Data, muri Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu. Amen. Ba Kristo bene Data, nidusingize izina ry'Imana yacu. Uwiteka Mana yacu, iyo uhishe mu maso hawe ibyaremwe byose bihinda umushyitsi, ubikuramo umwuka bigapfa, bigasubira mu mukungugu wabyo. Wohereza umwuka wawe bikaremwa bikongera kubaho. Ubutaka ubusubizamo ubugingo bushya, ukishimira imirimo y'intoki zacu. Niyo mpamvu tukunezererwa, Mwami Imana yacu. Yesu suku umwuka wera umutima wanyu kugira ngo nyeze amazi yawe mu basaraye, umugende gusa Yesu zuzuye imbaraga z'agakiza kawe, Mwami, kabone guhebwamo. Bavandimwe, dutegure imitima yacu kugira ngo twakire itegeko ry'Imana, twumve icyo ridushakaho uyu munsi. Itegeko ry'Imana turarisanga mu rwandiko Pawulo yandikiye itorero ry'i Roma, igice cya 8 kuva ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 17. Twumvire hamwe itegeko ry'Imana. Nuko rero noneho abari muri Kristo Yesu nta teka bazacirwaho, kuko itegeko ry'umwuka w'ubugingo bwo muri Kristo Yesu ryambatuye ububata bw'itegeko ry'ibyaha n'urupfu, kuko ibyo amategeko yananiwe gukora ubw'intege nke za kamere yacu, Imana yabishohoje ubwo yatumaga umwana wayo afite ishusho ya kamere y'ibyaha kuba igitambo cy'ibyaha, icira ibyaha bya kamere
Uwiteka kugira ngo gukiranuka kw'amategeko gusohozwe muri twe abadakurikiza ibya kamere y'umubiri ahubwo bakurikiza iby'umwuka. Abakurikiza ibya kamere y'umubiri bita ku by'umubiri, naho abakurikiza iby'umwuka bakita ku by'umwuka. Umutima wa kamere utera urupfu, ariko umutima w'umwuka uzana ubugingo n'amahoro, kuko umutima wa kamere ari umwanzi w'Imana, kuko utumvira amategeko y'Imana ndetse ntushobora kuyumvira. Erega burya abari mu butware bwa kamere ntibashobora kunezeza Imana. Ariko mwebwe ntimuri aba kamere, ahubwo muri ab'umwuka, niba umwuka w'Imana aba muri mwe. Ariko umuntu wese utagira umwuka wa Kristo ntaba ari uwe. Niba Kristo aba muri mwe, nubwo umubiri uba upfuye uzize ibyaha, umwuka uba uri muzima kubwo gukiranuka. Ariko niba umwuka w'iyazuye Yesu aba muri mwe, iyazuye Kristo Yesu izazura n'imibiri yanyu ipfa kubw'umwuka wayo uba muri mwe. Nuko rero bene data, turimo umwenda ariko si uwa kamere y'imibiri yacu ngo dukurikize ibyayo, kuko niba mukurikiza ibya kamere y'umubiri muzapfa, ariko nimwicisha umwuka ingeso za kamere muzarama. Abayoborwa n'umwuka w'Imana bose nibo bana b'Imana, kuko mutahawe umwuka w'ububata ubasubiza mu bwoba, ahubwo mwahawe umwuka ubahindura abana b'Imana, udutakisha uti Aba Data. Umwuka w'Imana ubwe ahamanya n'umwuka wacu yuko turi abana b'Imana, kandi ubwo turi abana bayo turi n'abaragwa, ndetse turi abaragwa b'Imana, turi abaraganwa na Kristo, niba tubabarana nawe ngo duhanwe ubwiza nawe. Dusenga Imana. Mana yacu, Mana ihoraho, utuye ahirengeho mu ijuru hategerwa n'inkozi z'ibibi, turagushima ko muri icyo cyubahiro cyawe ujya umanuramo imbaraga wanyujije mu Mwuka Wera, ubwo utakundaga ko itorero risigara ubusa, kandi ubwo washatse ko ubana n'itorero binyuze mu Mwuka Wera. Muri iki gihe turimo, turagushimira ko mu gihe gikwiriye n'izo mbaraga tujya tuzumva, kandi birakwiye ko twazumva. Twongeye kuzisabira itorero ryose aho riri ku isi, cyane cyane muri iki gihe cya none kibasha kugaragaza abantu nk'abanyantege nke, ariko izo mbaraga turazingingiye mu izina rya Yesu Kristo, kugira ngo ziture muri buri wese, kandi zikore umurimo wazo wo gusobanurira buri wese, wo kumukomeza, kumurinda, kumwubaka no kumuhishurira ibifite umumaro, bikamuteza intambwe kugira ngo ubuzima burusheho kuba bwiza. Kandi ubwo tuzaba mu bugingo buhoraho, ari wowe uri kubudutegurira, n'ubundi ukomeze kubudutegurira Mwami, kandi natwe turusheho kuburindira dukora ibyiza, dushobojwe n'Umwuka Wera, mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Amen.
Bene data, twumvire hamwe ijambo ry'imbabazi z'Imana. Iyo twicishije bugufi tukicuza ibyaha kandi tukiyemeza kubizinukwa, Imana itugirira imbabazi abihannye ibyaha twese. Uwiteka aravuga ati, nzabaha umutima uhuye kandi mbashyiremo umwuka mushya. Umutima wibuye nzawukura mu mubiri wanyu, mbaho umutima woroshye, kugira ngo mugendere mu mategeko yanjye, mukomeze amateka yanjye kandi muyasohoze. Namwe muzaba ubwoko bwanjye, nanjye mbe Imana yanyu. Twakire imbabazi z'Imana. Kristo bavandimwe, ndagira ngo tugere mu mwanya wo kumva ijambo ry'Imana. Ngiye gusoma ibyanditswe byera, ariko mbere yuko dusoma reka tubanze dusenge. Mana yacu, Mana idukunda, Mana itwitaho, Mana iturwanirira intambara zigaragara ndetse n'izitagaragara, Mana itwitaho mu bibazo byacu. Turagushimye uyu munsi, turakunezerewe kuko Mwami Imana yacu waduhaye umwuka wera, kandi uwo mwuka wera akatubera umufasha utuyobora. Turakwinginze kugira ngo uyu munsi umwuka wa wera wongere kumucuncumuriraho,
yongeye kutumanukaho kugira ngo mwami Imana yacu dukore kandi tugendere mu nzira umwuka wera atubwira. Bana natwe muri uyu mwanya kandi ubane n'umukozi wawe wateguye kugira ngo mwami atugezeho ibyawe. Reka mwami Imana yacu akoreshwe nawe, umugirire neza, kandi natwe twumva iri jambo uduhe kurishyira mu bikorwa. Urakoze ko ubyumvishe, mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu, amen. Turasoma ibyanditswe byera mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 11. Turasoma duhere ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 9. Igitabo cy'Itangiriro igice cya 11, turasoma duhere ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 9. Isi yose yari ifite ururimi rumwe n'amagambo amwe. Bagenda berekeye iburasirazuba, babona ikibaya kiri mu gihugu cy'i Shinari, barahatura. Barabwirana bati, mureke tubumbe amatafari tuyotse cyane. Kandi bagiraga amatafari mu cyimbo cy'amabuye, bakayafatanisha ibumba mu cyimbo cy'ibyondo. Baravuga bati, mureke twiyubakire umudugudu n'inzu y'amatafari ndende izagere ku ijuru, kugira ngo twibonere izina rimenyekana, twe gutatanira gukwira mu isi yose. Uwiteka amanurwa no kureba umudugudu n'inzu ndende abana b'abantu bubatse. Uwiteka aravuga ati, daraba ni ubwoko bumwe, ni ururimi rumwe, ibyo nibyo babanje gukora, none nta kizabananira gukora bagishatse. Reka tumanuke tubahindurire ururimi rwabo rubemo nyinshi zinyuranye, be kumvana. Uwiteka abatataniriza gukwira mu isi yose, barorera kubaka wa mudugudu. Nicyo cyatumye witwa Babeli, kuko ariyo Uwiteka yahinduriye ururimi rwabo mu isi bose, ukavamo nyinshi zinyuranye, kandi ariyo yabakuriyeyo akabatataniriza gukwira mu isi yose. Bakristo bavandimwe, bakire neza ijambo ry'Imana. Igice cya 2 turagisanga mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, igice cya 2 turasoma umurongo wa mbere tugeze ku wa 13. Dusome mu izina rya Yesu. Umunsi wa Pentekote usohoye, bose bari hamwe mu mwanya umwe bahuje umutima. Nuko umuriri ubatungura uvuye mu ijuru, umeze nk'umuyaga uhuha cyane, ukwira inzu bari bicayemo. Haboneka indimi zigabanije zisa n'umuriro. Ururimi rujya ku muntu wese wo muri bo. Bose buzuzwa umwuka wera, batangira kuvuga izindi ndimi nk'uko umwuka yabahaye kuzivuga. Muri Yerusalemu habaga abayuda b'abaturage n'abanyedini bari baturutse mu mahanga yose ari munsi y'ijuru. Uwo muriri ubaye, abantu benshi baraterana, batangazwa n'uko umuntu wese yumvise ba bandi bavuga ururimi rw'iwabo. Barumirwa bose, baratangara bati, mbese aba bose bavuga si abanyagalilaya?
none se niki gitumye twese tubumva bavuga indimi z'iwacu za kavukire kandi turi abafariti n'abamedi n'abanyeramu n'abatuye Mesopotamiya n'i Yudaya n'i Kapadokiya n'i Ponto muri Aziya n'i Furugiya n'i Pamforiya no muri Egiputa no mu gihugu cy'Ilibiya giherereye i Kurene n'Abaroma b'abashyitsi n'Abayuda n'abakomeza idini yabo kandi n'Abikirete n'Abarabu turabumva bavuga ibitangaza by'Imana mu ndimi z'iwacu. Bose barumirwa bibayobeye barabazanya bati mbese ibi ni ibiki? Abandi barabanegura bati basinze ihira. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Bavandimwe mudukurikiye kuri uyu munsi umunsi ukomeye wa Pentecote, ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Muraho mwese, mukomere muri iki gihe turi guhura n'ingaruka zikomeye zituruka ku ndwara ya COVID-19, aho isi yose yuzuye imiborogo, abantu bakabura ababo bakunda. Mukomere ababuze imirimo mwari murimo, ndabasuhuje kandi ndabakomeje. Ariko kandi turashima Imana kuri uyu munsi ukomeye, umunsi wa Pentecote, kuko imbaraga zayo zakomeje kwigaragaza hano muri iki gihugu cy'u Rwanda, mu buyobozi bwacyo, mu buyobozi butandukanye, kugira ngo tubashe gukomeza guhangana n'iki cyorezo cya COVID-19. Ni umunsi rero ukomeye, umunsi itorero rizirikana cyane, ni umunsi tuzirikana kumanuka kw'imbaraga zidasanzwe, imbaraga z'umwuka wera, imbaraga zamanutse hanyuma zigahindura itorero rigahaguruka, itorero rikanyeganyega, abantu bagatangira gukora umurimo bafite imbaraga zidasanzwe. Uyu munsi ni umunsi twagombye kwibaza ngo ubundi Pentecote ni iki muri iki gihe turimo cy'icyorezo gikomeye cya COVID. Twakora ibirori gute? Twawizihiza gute? Dufungura amaradiyo n'amateleviziyo tugasanga ibyabaye n'ibiri gukomeza kuba hirya no hino, ndetse n'impungenge kuri iyi ndwara ya COVID-19. Twawizihiza gute mu gihe nk'iki mu gihugu cy'u Rwanda ndetse n'isi yose tukiri mu minsi 100 iminsi yo kwibuka jenoside yakorewe Abatutsi? Twawizihiza gute mu gihe hari inzara hamwe na hamwe ndetse n'izindi ndwara ntabwo zabuze gukomeza kubaho nubwo COVID yagiye hejuru yazo? Ndagira ngo mbararike kugira ngo muze dufatanye gutekereza mbese Pentecote ni iki kuri twebwe uyu munsi. Pentecote tumariye iki? Bavandimwe, ndagira ngo mbatumire tugaruke ku ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana hari icyo rivuga, hari icyo ryavuze, hari icyo rivuga, kandi hari n'icyo ritubwira n'ibijyanye n'ibihe turimo ndetse n'ibihe bizaza. Uyu munsi wizihiza kwakira imbaraga zidasanzwe z'umwuka wera, ku ikubitiro rigera ku ntumwa zari ziri ahantu mu nzu i Yerusalemu, nk'uko bakomeje kubivuga, zitegereje, kuko hari isezerano ryari rihari. Hari isezerano Yesu Kristo ubwo yajyaga mu ijuru yasize asezeranije ko azabaha imbaraga. Iyo imbaraga zitaraza, abantu baba bari hamwe bicaye gusa, batazi icyo bakora ndetse batanabishobora. Hariya muri iriya nzu y'i Yerusalemu bari bicaye ngo bategereje, niko ijambo ry'Imana ritubwira, kugeza igihe
imbaraga zaziye. Abanditsi babivugaho ari benshi, nubwo twahisemo gusoma ibi bice bitandukanye byo mu byakozwe n'intumwa, ndagira ngo muzasome mu bihe bitandukanye abanditsi batandukanye babivuzeho, ari abanditse ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ndetse n'ibyakozwe n'intumwa, bose bagiye babigarukaho. Yohana yabigarutseho, Luka yabigarutseho, bose bagenda berekana umumaro w'izi mbaraga, ko imbaraga z'umwuka wera iyo zije zihindura byinshi, zigahindura umurimo ziwugira mwiza, zigahindura ubuzima bw'itorero bugahinduka ubuzima nyabuzima, ndetse izi mbaraga zihindura n'ubuzima bw'umukristo akagira ubuzima bwuzuye. Kandi izi mbaraga nk'uko abo banditsi batandukanye babigaragaje, nizo zanigaragaje mu gihe Yesu Kristo yari akiri hano mu isi, mu murimo yahakoreye, mu bihe yahabayemo. Bavandimwe bakundwa, aba banditsi bose batwereka uyu mumaro, ariko ndagira ngo noneho turebe uyu munsi. Uyu munsi Pentecote 2020 iratubwira iki? Twasomeye ibice bibiri mu bitabo bibiri, ndagira ngo tugerageze kugereranya iyi myuka irimo hombi. Ari mu gitabo cy'Itangiriro bice 11 murongo wa 1 kugeza wa 9, twumvisemo umwuka. Hari umwuka wahinduye abantu bari muri proje ikomeye, proje yo kubaka inzu ndende cyane y'umuturirwa ngo igomba kugera ku ijuru, nuko babibonaga. Ariko uwo mwuka bagezemo babura ubwenge, bananirwa gukomeza. Uwo mwuka araza atatanya indimi zabo. Uwo mwuka ahageze, ya proje ibyo kurebera hamwe ibyo bari gukora birahinduka, bose baratatana. Uwo mwuka wo mu Itangiriro nawe wita umwuka utatanya. Umwuka rero twasomewe mu byakozwe n'intumwa ni umwuka uhuza. Reka tuba ariko tuwita, kandi niko biri. Ku munsi wa Pentecote, ijambo ry'Imana ritubwira ko intumwa za Yesu zari ziri ahantu mu nzu, ariko ijambo ry'Imana ritubwira neza ngo zari ziri hamwe. Zari ziri hamwe. Ikintu gikomeye cyane ni ukuba hamwe. Ndagira ngo utibaza uti, mbese umukozi w'Imana ari kutubwira ibiki? Ko tutazongera no gusubira mu nsengero, wenda zimaze igihe zifunze, turaba hamwe gute? Kuba hamwe nabyo turakomeza tubirebe. Ntabwo ari mu buryo bwo kwicarana gusa no kurebana amaso ku maso. Abantu babasha kuba hamwe mu buryo bw'umwuka, mu buryo bw'ibitekerezo, mu buryo bwo gufashanya, mu buryo bwo gupanga imirimo ibateza imbere badahuye rwose. Ibyo bintu mu Rwanda twarabibonye muri iki gihe cya COVID-19. Intumwa rero ngo zarabanje ziba ziri hamwe, zisengera hamwe, ziganirira hamwe, zitekereza kimwe, zifite intumbero imwe. Hanyuma umwuka wera araza. Umwuka wera araza arahindura, abaha imbaraga zidasanzwe, abaha no kuvuga kimwe, aba ururimi rumwe. Mubyumve neza, ururimi rumwe ni ururimi mubasha kumvikanamo, atari ukuvuga gusa n'umunwa, ahubwo ni ururimi mubasha gupanga ibikorwa mukabigeraho mubyumvikanaho. Mutaza kugira ngo ururimi rumwe mu by'ukuri gusa ni ukuba tuvuga ikinyarwanda gusa, ahubwo ururimi rumwe turuvuga iyo icyo kinyarwanda tugikoresheje, tugikoresha neza, tugapanga hamwe imirimo yo kuduteza imbere, yo guteza itorero imbere, yo guteza igihugu imbere, imirimo yo kwita ku batishoboye batandukanye bari hirya no hino hafi yacu ndetse n'ahandi. Ururimi rumwe ni ururimi dukoresha dusengerana, tukazirikana ibiri kubera ku isi hose. Bavandimwe, uyu ni umwuka wera urutanga wenyine. Izi ntumwa rero zari zicaye zihuje, nguko uko byagenze. Batangira kuvuga rumwe, batangira gupanga kimwe, batangira kwiyemeza kimwe icyo bagiye
gukora bavuye muri iriya nzu, inzu y'amasengesho, inzu idasanzwe, inzu baboneyemo umugisha. Ibi byagaragariye kuki k'umwuka wera yamanutse? Icya mbere byagaragariye muri ziriya mpinduka zidasanzwe, tutiriwe tugaruka ku icyo cy'ururimi rumwe bavuze cyangwa indimi zitandukanye zikumvikana, ukanyumva mvuga indimi z'iwanyu, ndi uwigarira yawe uri uwo mu bindi bice, ibyo ngibyo ubwabyo ni kimwe. Ariko nabyo twagombye kwibaza ngo ibi bintu byari bigambiriye iki, byari bimaze iki? Abantu batangira kumva indimi z'iwabo zivugirwaho. Aha niho hantu honyine Bibiliya itwereka hambere mu isezerano rishya, aho imbaraga z'umwuka wera zigaragarira mu buryo bwo kuvuga indimi. Kuvuga indimi, bavandimwe, iyo tugiye mu isezerano rya kera, twabivuzeho dutangira, dusanga hari aho indimi z'abantu zatandukanye zirasobana. Ijambo ry'Imana ritwereka ko batangiye bavuga rumwe, bapanga kubaka inzu idasanzwe, inzu izabagira ibirangirire. Ariko uyu mwuka udasanzwe w'icyo gihe abagezeho, bitwereka ko muri iki gihe uyu mwuka yaje atatanya aba bantu, asobanya indimi. Iyo tutakivuga rumwe, y'indimi zasobanye, ntabwo tubasha gukora proje yo kugira iki tugezaho. Bavandimwe bakundwa, birakwiye ko tuvuga rumwe. Iyo tugiye rero no hanze mu buzima busanzwe, dusanga ko iyi minara y'Ababeli ushobora kuyibona. Hari aho dusanga abantu batavuga rumwe, ibintu bigacika, bakisenyera, bagombaga kuba bari hamwe. Mu rugo batavuga rumwe, imiryango yabo irasobana, igatatana, ahari urukundo hakajya umwijima, ingo imiryango ikarangira. Nibwo muzumva ngo abangaba badivorishije, bazabyita amazina bashaka, ariko mu by'ukuri mu yandi magambo abantu baba basobanije indimi cyangwa indimi zabo zasobanye. Uzagira gutya wumve institution cyangwa umuryango runaka ibintu biranze, abantu bari barishyize hamwe ngo biteze imbere, ari koperative cyangwa undi muryango ucitsemo kabiri, batangiye kuzana ibintu bya mureke tugabane, burya indimi ziba zitangiye gusobana. Kuko iyi ndimi zitasobanye, abantu bubakira hamwe kandi bakagera ku kintu gikomeye. Iminara y'Ababeli rero muzayibona hirya no hino hafi yanyu, aho munyura, aho mushobora kuba mukorera. Burya ntimuzagire ngo ni ikindi, iyo umwuka wera adahari, indimi zirasobana. Bavandimwe, uyu munsi turizihiza ko gusobanya cyangwa gusobana kw'indimi byasimbuwe no kumvikana mu rurimi rushya, ururimi rw'umwuka wera. Mbese niko mubyemera? Bavandimwe bakundwa mudukurikiye, umwuka wera hageze, abantu bavuga rumwe kandi batangira gukora. Ubwo intumwa zari zimaze kuzuzwa umwuka wera, batangiye kuvuga noneho bisanzuye, nta rwikekwe rukibarimo. Barahagurutse bajya kwamamaza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Ijambo ry'Imana ritubwira ahantu hose ku isi hose bagize imbaraga muri bo zidasanzwe. Mbega uyu mwuka wera namwita nk'icyo nakwita energizer. Ni imbaraga zikugeramo wari uri rezi cyangwa wari umuntu w'umunebwe mu buryo ntazi uko nabwita, utabashaga kunyeganyega, ugatangira kunyeganyega, ugatangira kumuvinga mu buryo bw'ibitekerezo ndetse no mu buryo busanzwe bw'umubiri, ugatangira gutekereza, ubwonko bugakora. Iyo umwuka wera ataramanuka, ubwonko buba buruhutse cyangwa buba butari gukora neza uko bikwiriye, kuko ubwonko bwacu bwagombye kuba bukora umunsi ku wundi. Ubwonko bwacu bwagombye kuba budufasha gushaka ibisubizo by'ibibazo byadutse, nk'uko iki kibazo cya COVID cyadutse mu isi hose.
twarabibonye hirya no hino, abantu benshi baragerageje gushaka ibisubizo ku kibazo cya COVID-19, ariko uburyo abantu babishakamo ni nabwo bwerekana ibisubizo bari bubone. Turi hano nk'Abanyarwanda ngira ngo duhurije ku kintu kimwe gikomeye cyo gushima ubuyobozi bwiza bw'igihugu cyacu, duhereye kuri nyakubahwa w'igihugu cy'u Rwanda, Perezida wa Repubulika Paul Kagame, n'abamwungirije abo bafatanya bose kugeza ku rwego rw'umudugudu. Uburyo bicaye bagatekereza neza cyane, mbega nta n'uwatinya kuvuga ko bari bayobowe n'umwuka wera w'Imana, kuko umwuka wera w'Imana hageze abantu babasha gusobanukirwa ibintu bidasobanutse, ibintu byari bihishwe abandi. Ngashimira cyane umwuka mwiza wo kumvira w'Abanyarwanda, uburyo ingamba ziremereye zikomeye twabashije kuzumva no kuzigira izacu. Icyo nacyo ni ikintu cyo kwishimira. Ndashima Imana kuko ibyo ni bimwe mu bikomoka kuri za mbaraga z'umwuka wera udasanzwe wa Pentekote. Uyu munsi rero turawizihiza dufite ubuhamya, ariko turawizihiza kandi dufite no kwifatanya n'isi yose. Dukurikira amakuru, tureba ibyo muri Amerika, tureba ibyo muri Aziya, tureba iby'i Burayi, tureba yewe n'iby'ibihugu duturanye. Ahenshi ntabwo barahishurirwa n'izo mbaraga ndi kuvuga igikwiye gukorwa kugira ngo abayobozi barinde abaturage babo. Turasaba muri iki gihe twizihiza Pentekote ko uwo mwuka wera w'Imana yamanuka kandi akambanukira ku batuye iyi si bose, kuko abantu bose bahanze amaso Imana kugira ngo itabare. Uyu munsi turizihiza rero yuko tutagisobanya. Uyu munsi turumvikana, turavuga ururimi rushya. Ndagira ngo buri wese asabe Imana kugenda mw'uwo muriri w'ururimi rushya, kuko iyo uvuga ururimi rushya utekereza neza, urahimba ugahimba ukabona ibisubizo by'ibibazo byari ibibazo by'ingutu bigaragara bitoroshye kubikemura. Ururimi rwunga abantu ni urwo ngurwo, ni ururimi rw'umwuka wera. Aho umwuka wera w'Imana yageze abantu bariyunga, abantu bashakira gutahiriza umugozi umwe, bashaka uburyo biteza imbere, abantu barababarirana, abantu barihana aho umwuka wera w'Imana yageze. Bavandimwe rero, umwuka atangwa ku mpamvu runaka, ntabwo umwuka apfa kuza gusa. Umwuka atangwa kugira ngo ukoreshe abantu ibyiza. Paulo yabigarutseho mu rwandiko rwa mbere ibice 12 umurongo wa 7, aho yerekana ko umwuka wera ni umwuka ukuraho imipaka idutandukanya. Imipaka idutandukanya murabyumva, mu by'ukuri ni imipaka y'inzangano. Kuba wanga mugenzi wawe ugaba udashobora kumwegera umwisanzuyeho, nawe akakubona nk'umwanzi ntakwisanzureho, uwo ni umupaka ukomeye cyane uruhije abantu benshi muri iki gihe. Umupaka wo kubura umunezero muri wowe ni umupaka ukomeye cyane, ugushyira kure y'Imana, ukagushyira kure y'ibyiza by'Imana twebwe tubasha kubonesha amaso y'umubiri n'amaso y'umwuka, wowe ukicaraho utabasha kubibona kandi bihari ari ukuri. Iyo ni imipaka idasanzwe. Hari n'indi myinshi mwakora urutonde, ariko ibintu byose bidutandukanya n'urukundo rw'Imana cyangwa bidutandukanya n'abavandimwe bagenzi bacu, ibyo byose ni imipaka. Hari imipaka idutandukanya n'abo dukorana, ugasanga ku kazi ukoreraho uri wa muntu w'ikibazo gusa, w'ibibazo gusa. Umuntu wese aragutinya, ntashaka kukuvugisha, kuko yakuvugishije ibibazo biravuka. Yewe amagambo ava mu kanwa kawe ugasanga ni amagambo yo kugusha institution gusa, ni amagambo yo guteranya, ni amagambo y'ubunebwe, ni amagambo y'urukozasoni, ni amagambo atubaka, ndetse ibyo bikajyana n'ibikorwa. Ibyo byose ntabwo biturana
n'umwuka wera w'Imana. Umwuka wera w'Imana ahari, abahari bashaka ibisubizo by'ibibazo kandi mu buryo burambye. Pawulo yavuze cyane kuri uyu mwuka, ndetse no mu rwandiko yandikiye itorero ry'Abagalatiya yerekanye ko abantu buzuye umwuka ni abantu babohotse. Haleluya! Abantu iyo babohotse rero bakora neza, ni bya bindi navuze, ntibasobanya, bavuga rumwe. Kubohoka ni ikintu gikomeye cyane, wenda muzacyumva mw'iyi minsi aho Afurika yose abantu bari kwizihiza umunsi ukomeye wo kwibohora w'ibihugu bya Afurika cyangwa Afurika ku isi hose. Kwibohora ni iki? Kubohoka ni iki? Ibi ntabwo noneho ari ukubohoka bwa bukoroni bw'ibihugu byambatse ibihugu, ni ukubohoka no mu buzima bwawe bwa buri munsi. Noneho nta munyamerika cyangwa abo mu bihugu bikomeye bakiza kuducuruza ngo batuvana aha batujyana ahandi mu bucakara nk'uko amateka bivuga mu bihugu byakoronijwe. Uyu munsi wa none ni iki kigukoronije ukwiye kuba warabohotseho? Uyu munsi ukora umunsi mukuru wa Pentekote ubohotse. Bene data, ndashaka ko tubohoka. Yesu ashimwe cyane. Kubohoka ni ngombwa muri iki gihe cya none, cyane ko tugomba no kugira uruhare mu kubohora abandi. Bavandimwe, Pawulo yarabivuze henshi, ntabwo ndi bubigarukeho, ariko icyo nagira ngo nongereho nuko bidahagije kuvuga ngo wuzuye imbaraga z'umwuka wera gusa. Ugomba kuzura imbaraga z'umwuka wera, ariko hari ikintu ugomba kuzikoresha. Ntabwo Imana yamanuye yohereje imbaraga z'umwuka gusa ohaza, cyangwa ngo yohereze imbaraga z'umwuka gusa ngo tujye twicara twirate ngo turabarokore twarabatijwe mu mwuka. Ibyo gusa nureba impinduka muri wowe umuntu azibure, umuntu nareba impinduka mu muryango wawe azibure, nareba impinduka mu bo mukorana n'abo muturanye azibure, mu mudugudu utuyemo ube wa muntu ugoranye gusa. Bagomba kwibutsa ibyo ugomba gukora mu kazi ukora uhemberwa, ukaba wa muntu ushinzwe kuzana ibibazo gusa mu gitondo wandikirwa cyangwa uzana amatiku gusa. Bavandimwe, kuzura imbaraga z'umwuka wera ni ukugira ngo tuzikoreshe kandi ziduhindure bazima kandi beza, zihindure imiryango yacu, zihindure igihugu cyacu cyiza, zihindure isi yose. Bigaragara bavandimwe mu bihe bitandukanye, mu mbuto twera. Nicyo Pawulo agarukaho gikomeye cyane. Imbuto twera ni zihe? Pawulo yagiye avuga ko iri jambo ry'imbuto mu buryo bwinshi, urutonde warugira rurerure. Imbuto ziva ku mwuka wera ni ibikorwa byose bizima, ibikorwa byubaka, ibikorwa bizana impinduka. Pawulo yagiye zimwe azivuga mu mazina, ariko mu by'ukuri icyo yakoze ni ugutanga ubusobanuro bw'imbuto. Wowe ubasha gukora urutonde rurerure. Pawulo avuga kuba abanyamahoro, gutanga amahoro mu bantu. Mahoro abe kuri mwe mwese kuri uyu munsi wa Pentekote. Yesu ashimwe cyane. Amahoro ni imwe mu mpano dushobora gutanga aho turi hose. Urukundo, ntabwo numva igituma tudatanga impano y'urukundo. Urwo ni urubuto rukomeye, kandi ntabwo mbasha kumva impamvu wowe uvuga ngo ntarwo ufite. Iyo ni impano, ni imbuto wagombye kwera buri munsi. Gukunda, ugakunda abawe, ugakunda abatari abawe, ugakunda abo mukorana ukabishimira, ugakunda abo muturanye, ugakunda n'abandi bose. Iyo twicaye cyangwa turyamye cyangwa dusenga dupfukamye, ntabwo twibagirwa kuzirikana n'abariya tutarabonana amaso ku maso. Ntabwo twibagirwa gusengera ibibazo biba byagaragaye mu makuru kuri televiziyo cyangwa ku maradiyo, ngo dusengere Amerika nubwo tutari abanyamerika, dusengere Uburayi nubwo tutari abanyaburayi, dusengere Aziya nubwo tutari abanyaziya. Ngurwo urukundo, ngiyi imbuto y'urukundo. Hari imbuto nyinshi Pawulo avuga, kandi na Yesu Kristo ategereje ko twera nk'abahawe imbaraga z'umwuka wera. Bavandimwe, ijambo ry'Imana twasomewe
baravuga ngo bose bahawe imbaraga z'umwuka wera. Ni mu gitabo badusomeye cy'ibyakozwe n'intumwa ibice 2 umurongo wa 4. Bose uko bari bateranye, bose uko bari bahuje umutima, bose uko bari gusengerana, bose uko bari bakundanye, bifurizanye ibyiza, bashaka icyatuma bahaguruka aho hantu bari bicaye batazi icyo bakora, bari muri confusion cyangwa bari batazi ikintu bakora, ibintu bisa n'ibyivanze, kuko uwari kubayobora yari atagihari. Ngo bose buzura imbaraga. Ndashaka ko twese nta n'umwe ubuzemo twuzura imbaraga bavandimwe, kuko iyo niyo ntwari ikomeye izatuma dushobora guhangana n'ibibazo byinshi biri muri iyi si. Ndagira ngo uyu munsi ndenda kurangiza wibaze mu gihe tugitekereza kuri Pentecote. Ndabizi ko mwibaza ibibazo byinshi, nanjye ndabyibaza. Hari n'igihe nibaza nese Pentecote kuki? Mbese Pentecote hari n'igihe nibaza nti ese iyo tuza kuba turi muri kiriya cyumba cy'i Yerusalemu byari kugenda bite nanjye nkaba ndimo kiriya? Ibyo ni ibibazo twibaza, wagombye nawe kuba wibaza. Mbese ikindi nibaza, iyo bitagenda gutya, iyo umwuka wera hatamanuka kiriya gihe byari kugira izihe ngaruka? Byari kuba bimeze bite? Gisubizo niha ndeba ku byiza byavuyemo, ngasanga ni byinshi cyane. Nkareba itorero ryavutsemo muri icyo gikorwa cy'imbaraga zidasanzwe z'umwuka wera w'Imana. Havuyemo byinshi rero cyane. Iyo bavandimwe umwuka wera atamanuka, ntabwo tuba twera za mbuto z'umwuka nababwiye n'izo ntababwiye. Mwakwirondorera imbuto zirimo amahoro, zirimo ubuzima. Burya ubuzima nayo ni imbuto ikomeye. Kugira ubuzima ukabwifuriza abandi ni ikintu kidasanzwe, burya tugomba kugiramo uruhare. Za mbuto zitandukanye nawe washaka uko uzita cyangwa uzireba. Wa mucyo uba mu buzima bwa buri munsi duhura nawo cyangwa tubonera ari mu ngo zacu cyangwa mu mirimo tubamo buri munsi, aho tunyura, n'ibindi byinshi bituma ubuzima bwacu bukomeza. Ibyo byose ni ingaruka nziza zavuye ku kumanuka k'umwuka wera. Uyu munsi twizihiza Pentecote rero, turayizihiza nyuma y'iminsi myinshi. Hano mu Rwanda amezi ari kurenga 2. Isi yuzuyemo imiborogo idasanzwe, yuzuyemo amarira, abantu bashyinguye ababo bararuha. Harimo macuti amwe namwe tuba dufite bakubwira ati noneho mama na papa barapfuye, noneho na mubyara wanjye nari nsigaranye haragiye, kuko ibihugu byinshi baba barabyaye n'abana bake. Noneho na musaza wanjye haragiye, nta nubwo nshobora no kujya kumushyingura. Imiborogo ni myinshi muri iki gihe. Twizihiza izi mbaraga z'umwuka wera, imbaraga z'ubuzima, imbaraga zagombye kuba ari imbaraga zituma twishima nk'uko byangendekeye bariya bigishwa. Kwizihiza rero Pentecote muri iki gihe cya COVID-19 wagombye kuba ukuyemo isomo nawe wibaza uti ni gute abantu bagumya kumva imbaraga zidasanzwe muri bo muri iki gihe? Hari impamvu nyinshi, ngiye kubasobanurira zimwe impamvu zimwe cyangwa zituma tugomba gukomeza kumva dufite imbaraga z'ubu buzima, imbaraga zidasanzwe zituruka ku mwuka we. Uruhare rwacu ni urwo gufasha abantu kongera kugira icyizere cy'ejo hazaza. Mbese ejo buzacya? Mbese ejo nzabaho? Mbese iyi COVID, ndabyibuka iyi COVID ikigera hano bakivuga ngo umuntu wa mbere yabonetse mwuka agira Imana. Abantu benshi bahise ngira ngo hari abantu bagomba kuba barahise bayoberwa icyo bakora. Wenda bamwe bagiye mu mabanki bakuramo udufaranga twabo bakirengagiza ko COVID ntibajyana ntacyo bazaba bakiyakoresheje. Abandi wenda batangiye kuraga ibyabo, ariko hari abantu bamwe twagiye tuganira ukumva ko banyuze mu ibyo bihe byo kwibaza ngo ndabigenza gute ejo, ko bashobora kuza bakantwara n'umuryango wanjye bakatujyana i Kanyinya n'ahandi
ninde wasigara aha igihe kiruhije cyo gutekereza no kwitekerezaho abantu bakinyuzemo kubera iki gihe cya covid. Turizihiza Pentecote kuko Pentecote niyo yatanze imbaraga zituma abanyarwanda muri rusange, duhereye ku muyobozi w'igihugu cyacu, tuvuga ngo iyo hari umuturanyi duturanye wakoraga hanaha yatakaje akazi, hari umufundi yatakaje akazi. Ntabwo uyu munsi nabonye bazamura bashyiraho imbabura ngo umwotsi uzamuke. Mbese bimeze biti? Abantu batangira gutekereza kuri bagenzi babo ibintu bitari byarabayeho namba. Izo ni imbaraga za Pentecote, za wa mwuka utugendamo, uturimo, wa mwuka udasanzwe utanga ibyiringiro. Ni kuki tutakwizihiza uyu munsi n'ibyo bintu byose, izo mbaraga zidasanzwe Imana yaduhaye? Bavandimwe, kwizihiza Pentecote ni ukwizihiza igihe kidasanzwe Imana yaduhaye kunyuramo mu buryo butari butekerejwe cyangwa bwarigeze kubaho, kandi ikagendana natwe. Buri wese afite ubuhamya bwo kubivuga cyangwa uburyo yabivugamo. Kuba Imana yaratwigishije ko kuba abavandimwe hari imbaraga zidasanzwe kurenza kwitandukanya, nabivuzeho. Abantu twize ko kuba abavandimwe, kuba ngo ufiteho umuvandimwe, nawe ngo ufiteho umuvandimwe, nagira ikibazo ukantekerezaho, wakigira nkagutekerezaho, ndetse nkatanga no ku butunzi bwanjye kugira ngo ubashe kuramuka nabo mu muryango wawe. Ibyo bintu ni amasomo akomeye twigiye muri iki gihe. Ariko kandi umwuka wera twizihiza uyu munsi twahawe na Yesu Kristo kugira ngo atuyobora dusobanurire ibidasobanutse. Ndahamya neza ko atuye muri twebwe twese, abari hano n'abadahari, ababashije kumva ibibazo nk'ibyo bagafata iya mbere kubigiramo uruhare mu gushaka ibisubizo. Nukongera gusobanura agaciro k'ubuvandimwe. Muri iki gihe Abanyarwanda, nkuko nabivuze, twagerageje kugaragaza ko gufatanya bifite imbaraga zidasanzwe kurenza kwitandukanya, ndetse ko kwita ku bababaye bafite imbaraga nkeya bitanga nabyo imbaraga zidasanzwe. Ndagira ngo mbasabe bavandimwe, mureke uwo muco mwiza, iryo somo ryiza, izo mbuto zidasanzwe twongeye kwera zivuye ku mwuka wera w'Imana zizakomeze na nyuma ya covid. Kuzura imbaraga z'umwuka wera rero ni ukubasha kumenya nubwo nta materaniro akiriho ngo abantu baze baterane duhoberane nk'uko byari bimeze, dushirane urukumbuzi, turebane amaso ku maso. Nubwo ibyo bintu bitariho muri iki gihe, kuzura imbaraga z'umwuka wera ni ukubasha kwemera ko tukivuga ururimi rumwe nubwo tudahura mu buryo bw'umubiri. Bavandimwe, iryo ni ibanga rikomeye, ni ibanga rikomeye Imana yaduhishuriye muri iki gihe cya none. Mureke nabyo tubifate nk'imbuto tuzakomeza kwera na nyuma ya covid. Nimureke dukomeze kwizera kwacu, tugukomeze ndetse kugira imbaraga zidasanzwe, twuzure imbaraga z'umwuka wera kuko nibwo buzima. Dufatanije n'abayobozi b'igihugu cyacu turwanye icyorezo cya covid-19 n'ingaruka zacyo kuko zikiri nyinshi. Uyu munsi umwuka wera bahishurire yuko nta wundi uzabikora, ni twebwe uyu munsi ategetse kubikora, ni twebwe uyu munsi ategetse gushaka ibisubizo. Nk'uko cya gihe Yesu Kristo yahazaga abantu 5,000, intumwa zagize ubwoba ziratinya, zibona ni akazi kenshi nta biryo biri buboneke, zitangiye kumugezaho ikibazo. Abo bigishwa arababwira ati mugende mu barimwe mubikora. Uyu munsi umwuka wera w'Imana wa Pentecote twizihiza aratubwira ko nta wundi
imana ishaka gukoresha atari twe. Iyo ni impano tugomba kwakira uyu munsi wa none, umunsi wa Pentecote. Kuva icyorezo cyatangira bavandimwe, abapresbiteriyene binyuze mu buyobozi bw'itorero hagiyeho itsinda twise COVID-19 cyangwa COVID-19 Task Force. Ni itsinda rishinzwe gukurikirana ndetse no gutanga amakuru yuko abantu by'umwihariko abakristo bacu mu baturanyi, abanyarwanda muri rusange bari kwita kuri iki kibazo cyo gushaka umuti w'ikibazo cy'iki cyorezo mu gihe nk'iki. Ibi mbibabwiye kuko nakozwe ku mutima cyane no kubona amaraporo aturuka mu bikorerwa mu madistrict atandukanye, mu mirenge itandukanye itorero presbyterienne rikoreramo, kuko ni mu gihugu hose, aho nabonye ubwitange budasanzwe, mbona ibikorwa bidasanzwe cyangwa imikorere idasanzwe abanyarwanda bagaragaje muri iki gihe. Ibyo mbibona nabyo nk'imbaraga zidasanzwe, imbaraga z'umwuka wera, imbaraga zihindura abantu, imyumvire yabo igahinduka, bagakora batagambiriye ikindi, ahubwo bagambiriye kwiteza imbere no guteza umurimo w'Imana imbere. Bagashaka ibisubizo mu gihe cy'ibibazo by'ingutu bitunguranye nk'uko COVID-19 yatunguranye. Kw'Imana irakora ibihe byose, na nyuma y'uko watakaje akazi, Imana irakora kandi izagusubiza mu kazi. Uri hano uyu munsi ariko ejo uzaba uri ahandi, kandi ahandi heza. Ibyo bintu nitwe ba mbere bo kubibwira abantu tubinyujije mu ijambo ry'Imana, duhereye ku buhamya bw'uyu munsi wa Pentecote twizihiza. Amateka yawo arabitubwira. Kandi bavandimwe bakundwa, mu kurangiza ubutumwa bwo kuri uyu munsi wa Pentecote, ubutumwa bw'ikizere, ubutumwa bw'ubuzima, ubutumwa bw'urukundo, ubutumwa bwo kuvuga rumwe by'umwihariko, ubutumwa bw'imbaraga zidasanzwe. Ndabizeza ko hamwe namwe hari icyo Imana igiye kudukoresha. Ntabwo Imana izigera idutererana, ntizatuvaho. Mureke mbakomereshe aya magambo ari mu Baroma ibice 18 umurongo wa 39, aho ijambo ry'Imana ritubwira ko nta cyadutandukanya n'urukundo rwa Yesu Kristo. Bavandimwe bakundwa, nta cyadutandukanya n'urukundo rwa Yesu Kristo. Mukomere kandi tuzanesha turi kumwe, ndetse dufite umugisha uturuka ku Mana yacu, ku mwana wayo no ku mwuka wera twizihiza uyu munsi. Imana ikomeze kubana namwe no kubashoboza. Bavandimwe, turashima Imana kubw'ijambo ryiza tumaze kumva. Turashimira kandi nyakubahwa Vice President w'Itorero Presbyterienne mu Rwanda kubw'ubutumwa atugejejeho bwongeye kutwongeramo imbaraga. Munyemerere rero dutekereza kuri iri jambo, turyakirize indirimbo 191 mu gushimisha Imana, turirimba ko twunguka ubuntu bwa Yesu n'ubwenge bwe. Iyo twakiriye umwuka wera birashoboka. Haleluya. Nunguka ubuntu bwa Yesu, menye n'imbabazi afite. Nunguka ubwenge bw'ukuri, menye urukundo yankunze. Nunguka ibya Yesu, nunguka ibya Yesu. Nunguka ubwenge bw'ukuri, menye urukundo yankunze.
bakristo bene data mureke dufatanye duhamye imyizerere yacu abakristo. Nizeye Imana data wa twese ushobora byose, umuremyi w'ijuru n'isi. Nizeye Yesu Kristo umwana wawe w'ikinege, umwami wacu wasamwe kubw'umwuka wera, abyarwa n'umwari Mariya, yabaye ku ngoma ya Pontiyo Pilato, yarabambwe, arapfa, arahambwa, amanuka ikuzimu, umunsi wa gatatu azuka mu bapfuye, azamuka mu ijuru, yicaye iburyo bw'Imana se ushobora byose, yazabaje gucira imanza abazima n'abapfuye. Nizeye umwuka wera, ndemera itorero ry'abakristo bose n'ihuriro ry'abera, no kubabarirwa ibyaha no kuzuka kw'imibiri n'ubugingo budashira. Amen. Bakristo bavandimwe, tugeze mu mwanya tugiye gutanga amaturo yo kugira ngo dushyigikire umurimo w'Imana, kandi twibuke ko Imana ishima utanga anezerewe, kandi ko gutanga guhesha umugisha kuruta guhabwa. Turakora uwo murimo turirimba indirimbo 198. Imana yacu, turagushimira ko waduhaye kubaho kandi kugeza na n'ubu ukaba ukiturinze. Ibyo waduhaye dukuyemo amaturo tugutuye kuri uyu munsi mukuru wa Pentecote. Turagusaba ngo umugisha uyu murimo tumaze gukora,
kugira ngo aya maturo azakora umurimo wawe neza wo kwamamaza inkuru nziza no kubaka itorero ryawe, kubwa Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu, amen. Bene data, tugeze ku musozo w'iteraniro ryacu kandi turashima Imana ko yaduhaye ibihe byiza ikarushaho kutwubaka mu ijambo ryayo, kandi ntabwo dushidikanya buri wese Mwuka Wera hari icyo yamuhaye cyarushijeho kumwungura kuri uyu munsi mukuru wa Pantekote. Turashimira nyakubahwa Vice President w'itorero wabanye natwe uyu munsi akatugezaho ubutumwa bwiza, Imana imuhe umugisha. Turashimira nyakubahwa Perezida wa Kigali Presbytery nawe yafatanyije natwe muri iteraniro, Imana imuhe umugisha. Ndashimira abashumba bagenzi banjye twafatanyije, ndashimira abaririmbyi n'abacuranzi batugejejeho amajwi meza n'abari ku buhanga bw'ibyuma mwese, Imana iduhane umugisha. Turashimira kandi namwe mwese mwadukurikiye aho muri hirya no hino ku isi muri uyu mwanya mwiza wo guhimbaza Imana no kongera kwizihiza ibihe byo guhembuka no kwiyubaka ku itorero. Haleluya. Twese Imana ikomeze kubana natwe. Tugiye gufata umwanya wo gusenga, tuzirikane abandi bari hirya no hino muri rwa rukundo rwacu nk'abakristo, kugira ngo nabe Imana ibasange irushaho kubiyereka mu bwiza bwayo. Bene data bakundwa, niduhurize imitima yacu ku Mana, tuyereke ibyifuzo dufite kuri uyu munsi mukuru wa Pantekote, ibyifuzo twifuza ko Imana yacu idusubiriza. Mwuka Wera w'Imana, turaguhimbariza ko utahwemye guha itorero ubugingo bushya uhereye kuri Pantekote ya mbere kugeza ubu. Wahaye abanyabyaha kwihana, abakire ndetse n'abakene ubaha guhura, abari batatanye ubahuriza kuramya Umukiza, maze isi yose imenya urukundo rwawe. Icyubahiro cyawe kurabagirana kandi ugaragaze imbaraga zawe nko muri ya minsi ya kera. Mwuka Wera, duha umunezero wawe n'umucyo wawe. Abo waremye twese uduhe kunesha ikibi, abatarakumenya ubamurikire mu mitima, abakumenye nabo udukomereshe ubuntu bwawe. Mana ishobora byose, Mana idukunda, muri ibi bihe turagusaba kugira ngo ukomeze abafite intege nke, uhumurize abababaye, abafite uburwayi ubakize, kandi Mana Yera abagukorera ubaha umugisha. Imbaraga n'ubwenge abategeka amahanga kugira ngo bayategekeshe ukuri n'urukundo. Itorero ryawe imbaraga zawe, kandi urihe kudatezuka, uriho ubutwari n'urukundo, biritere kugira ubuhamya bumurikira abandi. Icyubahiro n'ikibi cyawe, kandi Umwuka wawe Wera asukwe kuri buri wese muri twe, uhereye none ukageza iteka ryose, ku bwa Yesu Kristo umwami n'umucunguzi wacu, amina. Bavandimwe, tugeze mu mwanya mwiza wo gufatanya isengesho umwami wacu yatwigishije kujya tuvuga, isengesho rya Data wa twese. Dufatanye. Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze, ibyo ushaka bibaho mu isi nk'uko bibaho mu ijuru. Duhe none ibyo kurya byacu by'uyu munsi, utubabarire ibyaha byacu nk'uko natwe tubabarira ababitugirira, ntuduhane mu bitwoshya, ahubwo udukize umubi, kuko ubwami n'ububasha n'icyubahiro ari ibyawe none n'iteka ryose, amen. Bavandimwe, duhagurutse twisabire umugisha w'Imana. Mureke twemerere Umwuka Wera w'Imana atumanukire
adufashe gusobanukirwa ibidasobanutse, by'umwihariko ingamba zose zadufasha guhangana n'icyorezo cya COVID-19 kiri kuyogoza isi yose. Reka imbaraga zose zituruka ku Mana Data wa twese, zituruka ku Mwana wayo Yesu Kristo no ku Mwuka Wera, ndetse n'umugisha uturuka mu ijuru, ubane namwe mwese n'abanyu bose, uhereye none ukageza iteka ryose. Pantekote nziza kuri mwese no ku miryango yanyu aho muri hose. Tekereza nimutekereze, mbese iryo jambo muryitayeho.